Natumijeho abantu nkababwira ko inzara ije, bakabisuzugura bakanga kubyumva. Iyi nzara turayita riturumutanga. Yewe ubwo sinakubeshya, inzara iri kubuza ubuhuha. Saa izi ngizi turi kwifata tugakubitira abana kuryama, bagera mu buriri byagera nimugoroba inzara yabajya. Ati: "Se ubu mama, nkawe umaze iki wowe na papa?" Umugabo iyo biri kunkomerana nanjye nkavuga: "Nawe ugenda urare hanze nese, ubona abana bari kunjya wigendeye, bakandaza ku nkeke, wibera aha wituramiye, ntacyo uri kumfasha, ari njye njyenyine uri kwijya nkimara kandi ntaho mfite nkura. Nawe genda urare hanze cyangwa ujye gushaka n'ahandi ujya." Ikimenyetso ngiye kubaha, irambwira ngo ni itangazo igiye gutanga. Impemburo TV, iki ni igihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi. Natumijeho abantu nkababwira ko inzara ije, bakabisuzugura bakanga kubyumva. Iyi nzara turayita riturumutanga. Yewe ubwo sinakubeshya, inzara iri kubuza ubuhuha. Saa izi ngizi turi kwifata tugakubitira abana kuryama, bagera mu buriri byagera nimugoroba inzara yabajya. Ati: "Se ubu mama, nkawe umaze iki wowe na papa?" Umugabo iyo biri kunkomerana nanjye nkavuga: "Nawe ugenda urare hanze nese, ubona abana bari kunjya wigendeye, bakandaza ku nkeke, wibera aha wituramiye, ntacyo uri kumfasha, ari njye njyenyine uri kwijya nkimara kandi ntaho mfite nkura. Nawe genda urare hanze cyangwa ujye gushaka n'ahandi ujya." Ikimenyetso ngiye kubaha, irambwira ngo ni itangazo igiye gutanga. Ngiye kubona mbona bano bantu bakunda kwambara amabaji bagenda basoresha, niba babita bakora muri Rwanda Revenue, mbona barimo kugenda banyuramo mu bacuruzi, bagenda banyura mu maduka, ariko nkabona aho bageze amaduka amwe n'amwe arakingwa, nkabona aho bageze mu isoko ama etajeri amwe arimo ahanuka yikubita hasi. Irambwira ngo ikimenyetso Imana itanze ni uko abantu b'abacuruzi bagiye guhura n'ibibazo bikomeye. Imana irambwira ngo abacuruzi benshi bagiye gukubirwa imisoro, imisoro igiye kuzamuka, igiye kwiyongera, kubera yuko mu kwiyongera kwayo hari amaduka amwe n'amwe azafungwa. Hari ahantu hamwe na hamwe hatazongera gukorerwa iby'ubucuruzi. Ngo uko marayika w'Imana yaje akanyura mu nsengero, niko marayika amanutse kunyura mu bacuruzi. Aranyura mu bacuruzi rero, habaho gukubirwa imisoro, habaho kuzamuka kwayo, ku buryo benshi bamwe na bamwe bazajya babura ubwishyu bagafunga, abandi bagafungirwa. Ntabwo ari Satani ugiye kubikora. Imana irambwira ngo marayika wayo agiye kongera kunyura mu buyobozi, ubuyobozi nibwo bugiye kubikora. Igihugu muhunike, abashinzwe iby'imihingire batangire babwire abantu ngo bahunike mu bigega. Imana yambwiye ngo abantu be guhunika amafaranga, ntibahunike ibyo kurya, ngo kubera yuko iyi nzara ikintu kiyibanjirije ni uku kwikuba kw'imisoro. Uku kwikuba kw'imisoro ni gusohora cyangwa se ni kuba kuzakurikirwa n'iyo nzara izinjira ikomeye. Imana yambwiye ngo wowe wibwira ko wahunika amafaranga, mu gihe cy'iyi nzara amafaranga ufite ntabwo uzaba ugifite uburenganzira bukwemerera kujya gukura ibicuruzwa hanze y'igihugu cyangwa ibyo kurya hanze y'igihugu ngo ubyinjize mu gihugu. Ntabwo bizaba byemewe, izo nzira zizaba zamaze gufungwa. Njyewe mbibona bino bintu byanteye ubwoba, nkumva mfite ubwoba, n'ubu ngubu ndacyafite ubwoba, kuko Imana yarambwiye ngo inzara ije izica abantu, bizagera ku rwego ngo imiryango imwe n'imwe itandukana kubera iyi nzara, ngo abantu mwatekaga mukamena ibiryo mu mifuka, mugahunika ibyo kurya mu mifuka, ngo byabaye byinshi, mugateka mukamena mu mifuka. Imana yambwiye ngo mbakarabire imbere, ndabakarabye ndi kuri iyi kamera, ndi hano kuri Beura. Abantu muteka ibiryo mukabimena mu mifuka, Imana yambwiye ngo mbabwire ngo igihe cyanyu cyo kumena ibiryo mu mifuka kirarangiye, igihe cyo guteka mumena mu mifuka cyanyu kirarangiye. Hari abantu bajya bavuga ngo twanga igihugu, ariko njye ntabwo nyanga, kuko ni igihugu cyanjye cyandeze, ababyeyi banjye ni Abanyarwanda. Rero ntabwo nishimira ibyo Imana yanyujijemo ngo mbibone bisohora. Yambwiye ngo iyi nzara izaza ni inzara izaza abantu bagapfa. Bagashyingurwa bakabahamba bishwe n'inzara. Imana irambwira ngo mbabwire ngo mugiye kumva ibijyanye n'iby'amatwi yanyu adashaka kumva, mugiye kureba ibitajyanye n'iby'amaso yanyu.